Shaka gufasha umuntu, ariko mpereza phone yanjye aho. Mpereza phone yanjye. Ye? Eh? Ega impumyi we! Ariko sha, mwagiye mukora ko. Wagira tugufashe iki? Ese ko ubashije kumbwira ngo uri ikiragi, bigenze ute? Nyine hari ukuntu Imana ijya ikora ibitangaza, ugasanga nyine ndumvishe, nanjye biranungura pe, biranungura. Arimo arakora. Oya. Kora kuri. Oya, ntabwo bibaho. Mujye mujya gusaba kure rwose, kuko hano ntabwo wakwijijisha. Urabona byakunda koko? Mwakumweka kubigira ubukwe se nkikomeza. Oya. Ukagira ngo se reka nze, ndabona hari. Ubufasha, boss, boss. Kanze. Ubufasha. Nawe ni ikibazo cyo kutabona, ntabwo mbona, ni impumyi, wamfashije. Ntabwo ubona sha? Ntabwo mbona. Fasha. Marinete kuri kuzigera mere. Shaka iki? Fasha, fasha, shaka amafaranga ayo waba ufite yose. Nyamuneka korera Imana ntabwo ishitani. Sha, abatekamutwe! Reba hano, reba hano, reba hano! Ntabwo ubona, ntabwo ubona. Gusa urayafite ra. Mwiriwe neza, nari mfite ikibazo cyo kutabona. Wagira tugufashe Nabwo iki? ndanavugisha ubu, nari mfite ikibazo cyo kutumva. Wagira tugufashe iki? Ese ko ubashije kumbwira ngo uri ikiragi, bigenze ute? Nyine hari ukuntu Imana ijya ikora ibitangaza, ugasanga nyine ndumvishe, nanjye biranungura pe, biranungura. Nahuye n'ikibazo. Ntabwo mbona. Ntabwo ubona, ndabibona. Kuri ubu nsaka. Oya, ntacyo, ntabwo ubona. Hereza phone yanjye. Sha, Manzu. ntabwo uri umutekamutwe. Ariko urumva utari kunshinyagurira ko umuntu utabasha no kureba. Reba hano. Ewe, niba udashaka gufasha umuntu, ariko mpereza phone yanjye aho. Mpereza phone yanjye. Ye? Eh? Ega impumyi we! Ariko sha, mwagiye mukora ko. Heya, n'umwaka umuntu nta nubwo umuntu. Hagarikwa ahangaha! Urajya kujya hagarikwa. Kandi wamugaye. Nkawe, umwana ungana nawe, Nkubwire urigira impumyi ngo bigende gute? Birakubera amahire. Umva, mbanza nkubwire. Ino business nayo ije mfite technique. Mr Black, si uko nteye. Mfite imikandara. Uzi ko n'ubu ngubu nanagufunga? Akira, jyana, jyana, funga. Nta soni, urigira Fata. umuteka. Jyana nyiri, jyana, jyana, ufunge. Urigira umuteka. Muteka mutwe, hari 100 ryawe wampaye? Ntabwo wamfashije. Barafite imitima imeze nka mukuje. Iyo umuntu yaranze Sinari kwiba, ngiye kuyaguha, singaya. iyo umuntu yaranze kwiba agakura amaboko mu mufuka ngo akore, agashinga business Sha, ubwo oya. wenda kurega. Yasubizemo, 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 kuko uyu si umurimo. Subizamo. Urashaka ngo mufashe iki? Guha amafaranga, urashaka iki? Amafaranga niyo yaba ameza, kuko ibiryo Wese urumva. ibyo byumvisha ute? Wowe uri umutekamutwe, wowe uri umutekamutwe, wowe. Ntumenyere. Wowe uri umutekamutwe, utangiye kunyumva ute? Wowe umutekamutwe, wowe baravugwa gukora mwisi kabisa. Ese ntubona ndi umutekamutwe wambaye amafaranga nigenda? Umutekamutwe se, ndaguha amafaranga y'icyo ari cyo wakoze? Kandi wacyane, ntumenyere we, ntabwo unzi nanjye sinkuzi, mpa amafaranga nigende. Ayo mafaranga y'ikizi? Wose uteka abantu imitwe ngo urashaka n'amafaranga. Unyimye. Ahubwo wenda guhamagariza abapolisi. Ubwo polisi itazamo wacyana we, niba umvumbuye komeza inzira zawe ugende. Nawe ukomeza wowe uzawe ugenda. Nta soni ku mufuka wayakuyemo, ntugaseke, yasubizemo. Wamvuye imbere wa mugabo nigenda, ko wanze kumfasha? Wamvuye imbere mugenda mudashaka. Ntabwo turarangiza nyereka. Jugunya n'ibi bantu. Genda nk'uko ugenda uri muzima. Genda n'ibi birinete cyangwa nabyo mbimena. Sora ukuntu uri kunyangiriza umutungo. Ubwo twongeye guhura wigize impumyi. Ntabwo uzamara. Nakura bivu cyangwa uhamagariza umutekano bagutwara. Va mu maso. Nikomereze dati. Uza guhagarika abantu ku busa nk'ubu barateka imitwe. Cyane nk'ibi ninde wabizi muri ino karitsiye? Ubwo se ninde wakuzanye wo kwigira imitwe? Hariya ntabwo hari abafundi, ntabwo bakeneye abaheza. Genda wubake. Genda wubake nawe ahubwo wowe ukajya umenyera. Ukajya umenyera wowe ugenda wubaka. Icyana cyatangiye kuntera ubwoba. Wowe rero twumvikane. Bakomeza inzira zirabacana. Cyatangiye Wari kuntera. umutekamutwe. Uzabeho. Ndinjije. Arasara ikintu. Ni gute umuntu ugenda amubwira ngo ndi umuntu? Ariko karasika karasika arabanyobe. Mwajye mumenya imihanda mugendamo mukamenya n'iyo mutagendamo. Impumyi se gasimbuka hano hantu. Cyakarasika we. Ariko ubu si umwaka. Nose ubu wabikuye he? Ngamvira mu nzira nigenda. Oya wabure genda gake karasi. Wabuze akazi ukora se? Reba impumyi, reba impumyi. Reba impumyi. Aya, ngwino hano. Karasi. Baze nkubwire mvira mu nzira nigendere. Njyewe Mvira mu nzira nigendere nkomeze akazi kanjye tubaye gupfa ubusa. Sibyo. Tumvikana. Karasi kasa se wagiye ugenda gake mama. Barimo ndagenda mu muhanda nisekereza abantu nawe ukanangira. Iyo ni Ahubwo prank. wasetse ituma amafaranga. Iyo ni prank Ni wakora. prank ndi kwikora. Reba nakwishyuye se wigize umuntu. Nawe ntabwo. Ase kari prank mani wampaye amafaranga. Prank nyine ujya kwikora hano. Nyine mve imbere. Ujya kwikora hano. Mve imbere nyine. Hari uwiza ngwino ndebere. Mu biki se hano? Reba karasi kagize Ese yabaye impumyi ryari? Uyu. Reba kunazo. Umuntu w'impumyi se asimbuka ahantu hangana Reba, reba, gutya? Oya, ntabwo ukuntu nawe impumyi isimbuka mwagiye ahantu musaba neza. Umuntu w'impumyi ntabwo ashobora gusimbuka ahantu hameze kuriya. Muri karitsiye kweli. Yarambwiye ngo ni prank arimo arakora. Prank Oya. se yakora kuriya. Oya ntabwo bibaho. Mujye mujya gusaba kure rwose kuko hano ntabwo wakwijijisha. Urabona byakunda koko? Mwakumweka kubigira ubukwe se nkiko. Oya. Oya, Oya, ibyo bintu ntabwo bishoboka Karasi, nawe rwose. ntugakabye. Impumyi kweli? Oya pe ntabwo bishoboka ni ukuri. Impumyi Ukigira we. muri karitsiye jya ujya kure bro. Jya ujya kure n'aha turabizi mu gitondo urareba jya ujya kure n'aha ntabwo ibyo wabitubwira rwose. Reka twe turakuzi. Muri karitsiye. Oya mani ibyo bintu ntabwo Niko wamba mufite mu bugabo bwinshi vipi? Aya, ibyo bintu ntabwo bishoboka rwose wigira impumyi. Umuntu w'impumyi asimbuka ahantu hangana hatya. N'abasore. We. Muntu w'Imana wafashije. Wafashije. Wowe wambaye ingofero. Wafashije. Wamfashije ko mfite ubumuga bwo kutumva. Oya, wamfashije. Urumva navutse rwose ndi umwana w'imfubyi nza kugira n'ikibazo cyo kutumva. Wambabariye ukamfasha ko nanaburaye ko. Nanjye urumva navutse n'umwana w'imfubyi ngira ikibazo cyo kutabona. Wamfashije ukamfasha ko kuko kuva mu gitondo nijoro ndakorera ko. Ese tuvugishije ukuri ntabwo uri kundeba. Eka reka. Uri he? Ndi imbere yawe. Ese ubwo uri kubasha kunyumva gute kandi utumva? Yo my friend. Uri kunyikundishwa umwana wamfashije. Wankunze. Ushatse Ubu bihuriranye gute gute umuntu utumva n'utabona bahura baragiza ngo bafashanye. Ushatse wanafata ukanjyana iwanyu, wananyikunde nabibonye, wafata ukanjyana iwanyu ukananyirerera basi, ukanjya ugabura mu gitondo nimugoroba na saa byose. Wa mwana we ni gute uhuza abantu babyutse batera imitwe ngo yo kujya kwiba? Waba warabuze urubyaro, waba ushaka umwana wo kurera, umwana woza ibyombo neza, umwana uzi gukoropa, ndahari ndi uwawe rwose nyijyanire. Ese mu Rwanda utangiye no kwamamaza? Oya, erega nta nubwo ndi gukumva ibintu byose wavuze. Wambabariye ukamfasha. Wambabariye ukamfasha koko. Ntabwo ndi kukumva pe. Ako ngereka nkubwire njye aho nahereye mu gitondo nshaka abantu bamfasha, bose bagenda babyibure, ubu nawe uje mwabo ngabo. Nawe niko byagenze se? Njye noneho byahereye ejo nimugoroba saa 12, genda bose bamfata. Witonde. Noneho aka kazi noneho ndahita ngakorera, noneho ntabwo ndi kumva. Ntabwo wumva ariko urumva, nanjye ndareba ariko simbona. Oya, wowe urabona nanjye ndumva, ahubwo duhuje ikibazo. Dukorera muri karitsiye zimwe, sibyo? Ubu tugiye kujya duhindura, tujye muri karitsiye zose turebe ko tutabacacana. Icyo gitekerezo ari cyiza. Fasha gutya. Ubu tubaye kampani, iyi kampani tuyite mu kirere. Nyobora wowe tumva, unyobora.